Rero nk'ibisanzwe nta kuduhoka, reka twongere tubahe ikaze rero kandi tubifurize ibihe byiza mwese mukurikirana Satia TV Official ndetse na Rwagakoco Live TV. Nk'uko uyu munsi iyi video ariho tugiye kuyinyuza kugira ngo abakunzi bacu bashaka kwiga ibinyabiziga neza mu buryo bworoshye bakomeze kugenda badukurikirana gatanu kuri gatanu. So rero tubibutsa yuko twahereye iruhande, twahereye kuri feri, duhera kuri embouteillage, duhera ku muriro, tujya kuri feri yamu, ndetse tujya no kumenya uburyo ushobora kwiga kugorora avora yawe. Uyu munsi rero twagarutse twababwiye ko tugomba gukomeza buri kantu na buri nguni tukagenda tureba buri kantu kose kugira ngo tubashe gusobanukirwa neza ibinyabiziga dutwara, ibinyabiziga twenda kuzatwara. Ese biba biteye gute, bikora gute kugira ngo tubashe kugira ubumenyi bw'umwihariko bitandukanye n'abandi bantu bashobora kuba baranyuze kuri Rwagakoco Live TV ndetse na Satia TV Official. Reka rero twongere tuguhe ikaze, kandi niba utarakanda subscribe tukwibutsa kanda subscribe, usigeho igitekerezo niba hari isomo runaka wifuza kumenya, niba hari iryo utumvise ushaka kongera kumva neza, turi tayari kugira ngo tubashe kugusobanurira gatanu kuri gatanu. Kandi tukwibutsa yuko rwose niba ushaka kwiga imodoka biri live rwose waduhamagara kuri 0786 73 85 91. Turakwitaba cyane, amazina n'ubundi ni Rugamba Fred. Tuguhaye ikaze. Kuri uyu munsi rero tugiye kwiga iyi levier de vitesse, nk'uko mubona nayitunze kamera. Ibayita levier de vitesse cyangwa se uburyo umuntu akoresha kugira ngo abashe gushyiramo vitesse ndetse no kuzikuramo. Uherereye he? Uherereye mu majyaruguru, amajyepfo, iburasirazuba cyangwa iburengerazuba, cyangwa uherereye mu mujyi wa Kigali? Ushaka kwiga duhamagare. Uramutse ufite auto ikora ugira ngo dukwamamarize, ni karibu nabwo. N'ubundi ni kuri za nimero ni 0786 73 85 91, hanyuma ukamenyekanisha ibikorwa byawe mu gihugu hose ndetse no hanze y'u Rwanda. Dusuhuza aba diaspora bose bakurikirana amasomo yacu, rwose turabakunda cyane. Amahoro ya Nyagasani nakomeze kwibanda namwe. Rero urebye kuri levier de vitesse, ngira ngo muri kubona aho imibare mukabonaho n'inyuguti. Nubivuze ngo hariho 1, 2, 3, 4, 5 ndetse n'inyuguti yara itangira ku izina ry'u Rwanda. Yira rero isobanuye reverse. Reka bariyo duheraho. Iyi reverse ni ukuvuga ngo ni uburyo bukoreshwa kugira ngo ikinyabiziga kibashe gusubira inyuma. Iyi levier de vitesse tutarajya wenda mu byimbise cyane, iyi levier de vitesse ibigenda igafata mu cyo bita boîte de vitesse. Iyi rero boîte de vitesse cyangwa se wenda mu ndimi zindi iyo bakunze kwita gearbox. So rero kuri uyu munsi nk'uko mbabwiye ko iyi ngiyi ari rivance, ni ukuvuga ngo ni rivance yo gusubira inyuma, izindi vitense zose zikajya imbere. Hari 1, 2, 3, 4, 5. Yes rero iyo uhaguruka buri gihe uba ugomba guhagurukira muri vitense ya mbere. Iyo uhagurutse imodoka buri gihe ni vitense ya mbere, ariko ni ku modoka ntoya. Ubwo ni icyitonderwa ku modoka nini z'amakamyo, nko guhera wenda kuri kategori se, ziriya modoka ziba zifite imitambiko myinshi bahagurukira muri kabiri. Gusa hari n'izo uzasanga bahagurukira muri gatatu, hari n'izo uzasanga bahagurukira muri kane bitewe n'imbaraga moteri ifite. Ubwo nyine ukugenda ujya muri kategori zo hejuru ku modoka nini ni nakugenda imikorere yazo cyangwa se fonctionnement igenda itandukanye. Nk'uko na boîte ziba zirutana, hari imodoka uzasanga ifite vitense esheshatu, harimo ubwo ni zirindwi, harimo na rivance kuko ubone esheshatu, hari imodoka uzasanga ifite vitense umunani, hari imodoka uzasanga ifite vitense cumi n'ebyiri. Ubwo ni za modoka uzajya usanga zifite ibyo bita boîte de vitense ebyiri. Hari ibyo muzajya mwumva bavuga ngo ni uguhindura boîte, ni uguhindura iki n'iki, nicyo baba bashatse kuvuga. Hari imodoka uzageramo ubona itandukanye n'iyo waboneye hano kuri Rwagakoco Live TV, ntuzagire ikibazo, ntuzagire ngo no ni ibindi bindi, ahubwo imodoka ishobora gukorwa bitandukanye n'indi bitewe n'uruganda rwayikoze cyangwa se n'icyo bashakaga ndetse n'abakiriya babo. So ni ukuvuga ngo ubundi levier de vitesse akamaro kayo nk'uko natangiye mbivuga ni ugushyiramo vitesse no kuyikuramo.
kuvuga ngo urasunika cyangwa se ugakurura. Bivuze ngo iyo ujya imbere ubusunika mwizi vitense, ubwo ni rimwe na gatatu na gatanu, iyo uza inyuma ubukururuza ni inyuma, ubwo ni kabiri na kane na n'inyuguti ya ra. Uyu munsi rero tugiye kwiga uburyo bangaje vitensi, hanyuma tumenye n'imikorere ya boîte de vitense. Boîte de vitense kugira ngo ibashe gukora neza, kugira ngo izi vitense zibashe kujyamo neza, ushobora kuzagira gutya wajya gushyiramo vitense mu kinyabiziga cyawe ukumva ukumva vitense ntizijyamo, cyangwa se zirajyamo zikocagurika, cyangwa se zikajyamo bigoranye. Icyo gihe ikintu ugomba kureba ariwo mwihariko dufite bitandukanye wenda n'izindi cano muzagenda mubona, ni ukuvuga ngo niba ushyizemo vitense bikanga, ushobora kwirebera ikibazo ukamenya ngo imodoka yanjye ifite iki kibazo. Mu gihe uri gushyiramo vitense kandi wakandagiye ambriyaje wayigejeje hasi ukumva vitense zirajyamo zigoranye cyangwa ntizijyamo, icyo gihe ikintu cya mbere uzihutira uzabanza ugende urebe niba hidrolike cyangwa se amavuta ya ambriyaje arimo. Igihe uzasanga amavuta ya ambriyaje arimo, icyo gihe gishobora kuba ari ikibazo cya ambriyaje ifite ikibazo, wenda ugasanga nka metre cylindre ifite ikibazo, cyangwa se iyo bita slave cylinder nayo ifite ikibazo. Icyo gihe umutekinisiye azabikurikirana, ariko nta guhita udeside uvuge ngo imodoka yanjye irwaye ambriyaje utaracekinga n'ibindi bintu. Niba urebye ukabona amavuta ya ambriyaje arimo, ese muri boîte yawe ya vitensi nayo harimo amavuta? Hari abantu batajya bamenya ko boîte de vitense nazo zigira amavuta. Boîte de vitense nayo igira amavuta, ni ukuvuga ngo ubundi ikinyabiziga ibyuma byo byinshi biba birimo biba bigomba no kugira ibyo bita gressage, cyangwa se uburyo bwo kunyerezwa kugira ngo hatabaho gukubana bikaba byateza urusaku. Ngira ngo mujya mubyumva mu modoka zishaje, hari igihe winjira mu modoka rwose ukagenda wumva itavuga neza, ukagenda wumva rwose ari nta kantu karimo, ariko iyo winjiye mu modoka nshyashya zimeze neza wicaramo rwose ukagira ngo uri mu nzu, nta kintu wumva hanze, nta bintu bigenda bikocagurika cyangwa se bigenda abisakuza. Turacyari rero kuri levier de vitesse. Levier de vitesse rero izi vitesse zijyamo gute bigenda gute? Ni ukuvuga ngo wenda ku bantu twatangiranye twiga uburyo ki ushobora guhagurutsa imodoka, nubwo tuzagenda tubisubiramo, ni ukuvuga ngo ubundi ntabwo uba ugomba gukora aha ngo usunike cyangwa ukururuzane inyuma utakandagiye ambriyaje. Nibyo tugiye gukora. Ndayikandagiye ambriyaje nyigejeje hasi, ngira ngo hariya ibumoso murabibona, kandagiye ambriyaje nyigejeje hasi, maze kuyigeza hasi ubu tugiye gushyiramo vitensi ya mbere. Iyo ushyiramo vitensi ya mbere urabona hari rimwe ahiri gatatu gatanu, ariko wenda kugira ngo tubashe kubyumva neza, ngira ngo murabona aka kantu kameze nk'urwego, murabona aka karongo karimo hagati. Ni ukuvuga ngo kano karongo ko hagati aha ngaha bahita muri poemor. Iyo imodoka ihagaze ni ukuvuga ngo iyo uzunguje levier hatarimo, igihe nta vitense washyizemo ukazunguza gutya, ni ukuvuga ngo iyi levier iri kwizunguriza mu aka karongo ko hagati. Aka karongo ko hagati rero bivuze ko nta vitense irimo. Nidushaka gushyiramo vitense rero, kandi ikindi wenda ni ukuvuga ngo iyo usunitse ibumoso ukagarura iburyo, levier ire kwigaruka hagati, bivuze ngo iyo ihagaze buri gihe bihagaze hano hagati ya gatatu na kane. Iyo ihagaze hagati ya gatatu rero, niba ihagaze hano hagati ya gatatu na kane, bivuze ngo nidusunika tukajyana imbere hazajyamo kangahe? Gatatu. Aha, hanyuma nitugarura inyuma gutya nta hantu dukase, nabwo hazajyamo vitensi ya kane. Yes, hari abantu rero usanga bari kwiga imodoka cyangwa se ugasanga yamaze kwiga ariko ntariyumvisha neza uburyo vitensi ya gatatu na vitensi ya kane zijyamo. Ni ukuvuga ngo igihe uri gushyiramo vitensi ya gatatu nta gushyira ingufu mu kaboko, uroroshye ugasunika ujyana imbere gusa, niba ujya gushyira muri vitensi ya kane uroroshye ukagarura uzana inyuma gusa. So rero vitensi zisaba ubwenge ariko nabwo butari bwinshi ni vitensi ya mbere na vitensi ya kabiri. Ni ukuvuga ngo uhengeka gatoya n'ubundi ugasunika ukajyana imbere uhengetse, icyo gihe ushyizemo vitensi ya mbere. Hanyuma iyo ushaka gushyiramo kabiri nabwo urahengeka gutya witonze ugakurura ukageza inyuma cyane, wana ko imanuka ikagwa inyuma rwose. Iyo ugiye gushyiramo gatatu rero kuko uri kugenda
urongera uhita ukura imbaraga mu kuboko ugasunika levier gusa ugasunika gutya ukajyana ukageza imbere gira ngo murabona ko ari straight iyo ugiye gushyiramo kane rero nabwo uramanura gutya nta ngufu ushyize mu kuboko ukoroshya ukamanura ukageza inyuma yes reka dusubize muri poemoro iyo ushyize muri poemoro rero iyo ugiye gushyiramo kane bwo urahengeka urahenge kujyana iburyo ukagarura inyuma ngirango murabibona iyo ugiye gushyiramo gatanu uvuye muri kane ubwo ngirango murabyumva iyo uri muri kane ubwo ibiraha inyuma iyo ugiye gushyiramo gatanu nukuzamura woroheje gake ugahita uhengeka ugasunika ukajyana imbere iyo ni vitensi ya gatanu yes ufite ikibazo cyangwa igitekerezo nubundi ujya muri comment hasi ukandikamo ukavuga uti hano hantu nkeneye kumva neza keneye kumenya iki ngiki turagusubiza rero kuko tuba tuhabaye gatanu kuri gatanu abakunzi bacu barabizi iyo twandikiye turagusubiza ntago tukuninira iyo wifuza kwiga uraduhamagara tukabikoraho gatanu kuri gatanu yes rero ntutinye niyo uri mu ntara rwose uratubwira uti ndashaka kwiga tuba dufite abantu benshi benshi dukorana rwose aho ngaho turabavugisha abo tuba twizeye cyane bashobora kukwigisha neza ukamenya ikinyabiziga hanyuma tukaguhuza nabo ukishoborera kwigira ikinyabiziga neza bitakugoye so rero bakunzi ba Rwagakoco Live TV ndetse na Satia TV Official reka tujye tubashimira pe muraba agaciro mudahari ntago n'ibi ngibi tuba turimo dushobora rwose gufata uyu mwanya ngo tubikore ikindi ugomba kuzajya witaho cyane kugira ngo vitesse zawe zikore neza twakibonye nuko ugomba kujya ureba buri gihe niba amavuta yawe yambriyaje arimo niba mburiyaje yawe ikora neza ikindi imana ikomeze kuduhana umugisha umugira umunsi mwiza yari mwarimu Fred ciao ciao.